Avayo TV. Utara agezweho n'ivirusi ndavugaga ko yagezweho n'ingaruka zayo. Abari bafite akazi bamwe barakabuze kuko bagabanyije abakozi amikoro yo kubahemba aragabanuka bamwe bagira gute. Avayo TV. Batoranya abagabo bo gutora amabuye muri Yorodani. Ubwoko bwose bumaze kwambuka Yorodani, Uwiteka abwira Yosuwa ati: "Robanura muri aba bagabo 12, mu miryango yose havemo umwe umwe. Ubategeke uti: Nimutore amabuye 12 muri Yorodani hagati, aho abatambyi bari bashinze ibirenge. Muyambukane, muyashyiraho muganika iri joro." Yosuwa aherako ahamagaza abagabo 12 ya rubani mu miryango y'Abisirayeli yose umwe, arababwira ati: "Nimunyure imbere y'isanduku y'Uwiteka Imana yanyu muri Yorodani hagati. Umuntu wese aterura ibuye arishyire ku rutugu nk'uko umubare w'imiryango y'Abisirayeli ungana, kugira ngo bibe ikimenyetso muri mwe. Kera ubwo abana banyu basaza ba se bati: aya mabuye ku bwanyu ni icyitegererezo. Muzabasubize muti: amazi ya Yorodani yatandukanye imbere y'isanduku y'isezerano y'Uwiteka." Haleluya. Amen. Igihe yambukaga Yorodani, amazi yayo agatandukana. Kandi ayo mabuye azaba icyitegererezo. Haleluya. Amen. Cyibutsa Abisirayeli iteka ryose ibyababayeho. Amen. Wakire neza ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Imana ishimwe. Ufate abana ariko. Imana ishimwe ko yatwemereye yuko uyu munsi muri aya masaha tuba turi imbere y'Imana, turi imbere yayo kugira ngo twumve icyo ivugana natwe. Sibyo? Nimaje kumva uko Imana ivuga cyangwa icyo Imana iri buvuge, mumbere n'ikigiye kuvugana namwe muri iri joro. Imana yacu ntabwo icyubahiro. Amen. Ubu turi mu minsi cyangwa turi mu bihe umuntu wese areba imbere, ndavuga ahazaza he, ntahabona neza. Niko bimeze. Umuntu arahareba akabona ntabwo ahabona nk'uko abishaka, arabona hari ibintu byivanzemo. Ukavuga ati: "Se ubundi amaherezo ni ayahe?" Yego. Kandi ibyo n'abantu b'Imana natwe biri kutubaho. Ariko icyo turusha abandi ni uko dufite ibyasezeranye. Amina. Haleluya. Amen. Amen. Utaragezweho n'iyi virusi ndavugaga ko yagezweho n'ingaruka zayo. Abari bafite akazi bamwe barakabuze kuko bagabanyije abakozi amikoro yo kubahemba aragabanuka, bamwe bagira gute barataha. Abakoraga twa tuntu duciriritse natwo twaranze bagaruka mu rugo. Byatumye umuntu wese imbere ntabwo ari kuhabona neza, ariko nimuhumure uwavuganye n'Imana imbere hazaba heza. Imana ishimwe cyane. Amen. Amen. Bibutsa ko Imana yakohera aho abandi bahuye, bamwe bakarira wowe ukagufite ishimwe mu kanwa kawe. Haleluya. Amen. Imana yacu ni ishimwe. Amen. Noneho rero bitewe n'uko imbere tutari kuhabona neza kandi natwe biturimo abantu b'Imana abana bayo, byatumye turi kugenda mu mitima twaratentebutse nta byiringiro by'ejo hazaza dufite, cyangwa nta byiringiro byo kwizera Imana tugifite nk'uko twatangiye. Yego. Abaje gusaba rero imbaraga ngo Imana yongere ibahe imbaraga zo kongera kuyizera mu buryo cyane. Naje turebere hamwe n'izi mbaraga turi buzikure. Narashimye. Abaje gushaka imbaraga zimeze gutya. Yego. Naje rero mbereka izi mbaraga turi buzikure. Amen. Haleluya. Amen. Narahabereka ubundi buzima bw'umuntu bugabanyije n'igice imwe n'itatu. Bitatu. Igice cya mbere ni ikikwibutsa aho wamuze.
ubuzima bwatambutse bwa kera yego icyakabiri gashize icyakabiri ni ubuzima uyu munsi uri bamwe barareba hirya bakabona byari bikomeye ariko n'uyu munsi bakabona mu by'ukuri ntabwo biragira gutya ntabwo biraba uko babishaka ikindi gice cya gatatu ni ubuzima bw'ejo hazaza haleluya amen ariko imana yo mu ijuru yabwiye Yosuwa iti nzabana nawe nk'uko nabanye na Mose haleluya murumva imbaraga Yosuwa azazivana si mu buryo imana yabanye na Mose haleluya amen uko imana yabanye na Mose murakuzi abatakuzi muzasome bibiliya umwanya ni muto ariko imana yagiye ibana na Mose mu bihe bikomeye haleluya imana rero ibwira Yosuwa iti nzabana nawe nk'uko nabanye na Mose haleluya haleluya bisobanura ngo Yosuwa imbaraga yari kuzikura imbaraga yari kuzikura uburyo imana yabanye nawe na Mose imana yacu ihabwa icyubahiro imana yacu ihabwa icyubahiro noneho rero ntabwo ndi butinde ndi bujye mu bintu byinshi icyo nshaka ko tuzirikana muri iri jambo ikintu cya mbere nifuza ko buri wese azirikane igikomeza umuntu ntabwo ari icyo uzabonera ahubwo yabo wavuga yego ndabizi abakuze mu mwuka nibo bari bubyumve ikizagukomeza si icyo uzabona imbere kuko nureba neza urabona imbere hatari kugana ariko ikizagukomeza nawe ni icyaha wavuye amen ikizagukomeza nongere mbisubire ntuganyimba si icyo uzasanga imbere ahubwo ni icyo imana yakoze mu mirasho buriya iyo umuntu asenga afite agahinda baba yari mu kibazo aravuga ngo ariko ubundi aya masengesho nsenga araza kuvamo iki yego azagira umumaro ubundi iranyuma cyangwa ntabwo inyuma ariko iyo umuntu yamaze kugera mu byo imana yamuhaye cyangwa yasengera abona ari ibintu bisanzwe ariko kera ugisenga byari bimeze byari bikomeye rero ntiwirirwe usenga ngo mwanamo imbaraga nayo iri kugusaba ngo subiza amaso inyuma urebe aho nagukuye urebe ibyo nagukoreye nuhareba n'amaso areba neza urazamura amashimwe imbaraga z'imana zizamuke imana ishimwe cyane haleluya haleluya imana yacu ni ishimwe icya kabiri nifuza ko buri wese atahana nk'umuntu w'imana niba ushaka kureba ineza y'imana ntabwo ineza y'imana uzayisanga imbere ahubwo ineza y'imana do urimo urayisigaho na none iragukunda haleluya amen nushaka kureba ineza y'imana imbere ntayo uri bubone ahubwo ongera ugire utyo urebe ineza y'imana y'ibyo yakoze amen haleluya haleluya amen murahangayitse ngo mufite abana mwabuze icyo mubaha iyo abakuye ku isengesho abahaye kubyara yagiye uko yari ejo uko yari ejo n'uyu munsi siko izahora w'iteka ryose iyo batongera w'iteka ryose sinari kubyemera ngo niko izahora w'iteka ryose iteka ryose uzi icyo bivuga igifaransa ngo ni eterineri uziraherezo haleluya haleluya amen haleluya amen imana ihabwa icyubahiro imana ihabwa icyubahiro amen imana yacu ihabwa icyubahiro amen mwumve rero twasomye ririya jambo imana ibwira so ngo fata abagabo cumi na babiri nurangiza uhagabanye umwe umwe buri umwe agenda atora iki ibuye ibuye bari bafite ngo n'isezerano ry'uwiteka ngo aho abo batambyi bari bahagaze ngo nimurangiza mutambuke buri wese ajyane ibuye rye haleluya ibyo bishatse kuvuga iki ngo kera ngubwo abana bazabaza ba se bataye amabuye nk'icyitegererezo cye ngo muzabasubize muti amazi yigeze gutandukana kubera isezerano ry'uwiteka amen
Haleluya. Amen. Ayo mabuye naya. Uravuga ngo urananutse. Washatse magana atatu kabira ga foto za kagira gutya kagufoto. Iyo foto kagira gute? Ukayibi. Ukayibi. Imana ejo bundi nikubyibusha. Abana bazakubaza tubundi na kera hose wangana gutya. Ufate ya foto ngiye tubereke. Atire uko nangana. Amen. Dore ibyo ni ryo bushya. Urakumurara ku musambi ngurara hasi washatse umuntu usigasira icyo kimenyetso ukazakikomezanya imbere wazaryama kuri matora ukabwira abana ireba abo yigeze ndyama nanishime uravuga ngo wambara umwenda umwe ngo waracitse inkweto zarashaje zibike igihe nikigera wambara uzabwira abana ati reba uko nambaraga nambaraga umwenda umwe na uhinduriza bikagaragara ko ari wahundi yego imyitotombe usigasire aho Imana iri kubanyuza igihe nikigera abana banyu bazabaza atari ku bundi ni uku mwahoze kunyuvuka mu muryango umeze utya tireta da kireba uko twahoze ayo niyo mabuye Imana iri kubabwira muri kiriya gihe niko imvugo y'Imana yabaga imeze muri bariya ariko twe ni ubu buzima turi kunyuramo haleluya umwenube iyi mibabaro turi kunyuramo Imana izayihinduramo umunezero uzi iyo umuntu yatinze mu butayu aramuhumuriza ntiyumve yakugurise nakugurita afata agafoto nuberanwe n'iki n'agahinda mwana nimuhaga nkiza nikamwuzuza uzamubwira ati reba ukuntu kera byabaga bimeze ibyo yibwira kutugirira mugira ngo ni bibi ni byiza wakugira ngo bigende bite bitureba umutima ubizagira bite ubizagira none se mwaretse kwifotoza niba koko nemera ijambo ry'imana ngo ni ukugira ngo ituremene umutima ntizagira bite bizaza imana yacu izaducumura nsoreje aha ngaha niba wumva wariwo intege zari zagushyizemo imbaraga zo kongera kwizera imana nibutse ko nizigushyiramo urabuhaye urwaho sekibi wo gukora ibyo washaka haleluya urikumvikana nutizera cyangwa se izi mbaraga nizigushyiramo satani arabonera ikibuga akoreramo bababwiye uriya mukaroti uburyo yabaye iki kugira ngo si ibyo ni ibinyoma muzabaze abajya bakora urugendo shuri muri israheli baragenda n'uyu munsi kirahari ntabwo ari ibibiri imana izabaha ubushobozi ibibyanditswe muzagende mujye kubigenzurira aho byabereye ntabwo ari ikinyoma na n'uyu munsi uragenda ukagira gute ukabirasanga ese ubundi wakureba inyuma ni ukuntu iyo imbaraga zagushizemo bareba ukavuga ati kera nkiri mu buraya sha naragendaga nkashaka umuntu yarangiza akampa amafaranga nkarya mu mutima ubwo tayari wamaze kugira inyuma iyo dukize umuntu ikimana uzagirisha umuntu ntabwo ari ikintu rimwe na rimwe gikomeye imana yarababwiye ngo bazenguruke bereke inshuro zingahe ubu ndamutse ndamaze nguruka ahantu mbaraga zifata inshuro zingahe inshuro zingahe hari ikintu mbababintwaye ariko si ubutabazi si wabumva none bazengurutse inshuro zirindwi bigenda bite iyo ariko yagize icyo bakoze iki none kuzenguruka hari izindi mbaraga byabasaba ndetse kumvira imana uva kundi nk'imana gusaba ugakizwa ukareba ko n'ibindi utabikora ikibazo cyari uko abantu tutumva imana uko yari imeje
Agua la gente, immagina già di danza, quindi ti sa più male, ma non ti sa più male. Diceva so di carina, ma tu ti sa la fa, tu non ti la. Mi ricordiamo un po' di cibo, ti vuole. E mi dice, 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 e io caramme in acqua in mano a rite pure in una bacista a rite non fa sacista a tavo mondo che non fa sacista a una usaggia la questa la usaggia della minciaccia di mano a la presa con un po' la lasciata a prendere la minciaccia e poi la raccolta non mi aiuta la sola mi ci fa l'uomo in mano a rite pure in una bacista a tavo mondo che non fa gomma bacista a la usaggia. A vista era un taglio e ci luciava della gesù. E già a rimane la busta e a quello che hanno a fare. Non tornava con la legge. Non si va a bussare. Io bussare, ma io mi vorrei mandare per la trama. La vita va a smanare la visita. Non tornava con la legge, non si va a bussare. La muta con un valigia a bordiosi. Non buttare qua. Diamo io la busta e tanto la fossi in mano, la fossi a fissare a buttare le rifugine a dentro giambo, mi pure giambo. E diamo, io la fissi, mi sa così tutta la stasera, e io ti prendo la minciaccia e poi la dentro giambo, mi pure giambo. Alleluia. Amen. Da ricevutiamo anche la Gesù. Non conto come non è da tomba di questi malissa. A me con quelli giambo, però se li vogliamo fare la casa. Anzi di Susciano ci portiamo un giorno, di Cimanita a Rio, di Scuola Anisa Mugilava, non vogliamo dire, dove diamo di Maranne va in Devo Mundo, con un maratti un giorno dove diamo di la lasciamo, e si può andare avanti anzi, la maggiorità, allora di questo lo vado a Mugilaranne, la lingua va a non buttarsi, ma se la dà come se la dice la gente, la gente, la non pure là, ci mani di sciacca, niente non fonde, guarda con cisba, ma per niente non fonde, guarda con cisba, e poi va a cisba, niente non fonde, guarda con cisba, ma non ci riesce a dire, la soce è lì. Imagina, ma c'è nel suo barata, io la stavo con un mondiale, non si usa massimo, non è lì di mani alla corea, tanti mani, no, voglio a fine, ma non lo si lascia la cura. Alleluia. Amen. Un palero. Un mondo si passa a poco di cultura. A vanno, vanno, non c'era. Io vado a casa. Un mondo di vino, io dici. Mi sono andato a tutti i mani a quanto ti vuoi guardare. Ma ne ha tutta comunità. Non era per comunità, però da un grande andata. Ma in chi mani a cosa di vino con me? L'anza qui, però andava a tutti i mani. Ma in poco di la gente. Mi sa che hanno il cognato poco. Il modello è cagnato che non ha più, c'è la casa non c'è la figlia qui, ma la bussata è pizzata. Mi diranno un po' di mele, ma chi mi rimane a questo? Ma non lo faccio a lei, ma non c'è la mattina, la mattina, la mattina, la mattina. Ma adesso mi viene in strada, mi piace la cosa di gare di primi. Mi viene lasciato a finire il tavolino, mi chiede a lavorare in mezzo a lui. Non può la fatica di fare chi giorna, lo faccio anche la cucina di fare la mamma carina. Vieni qua a sciata per fare le mani, non lo conto. E quando mi lavo la doccia a fare le mani, non mi pare, mi bussai di buona. Ah, bussai di buona. Mi conto di fare. A la sciata per le mani, non mi pare, non è bussai di buona. Dai, c'è la lava di lì, dai, c'è la lava da qui. Mi sono stata bruciata con lui. Non c'è la cura di mamma, non mi pare, ma risalva, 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 ma
Anne, aç mama, aç.